Wayikaze mu mwanya w'amakuru kuri Isi Mu Ncamake, dore ibyo aya makuru ari bwibandeho. Polisi y'u Rwanda yerekanye abagabo barindwi bakekwaho kwibaza televiziyo mu mugi wa Kigali bakajya kuzigurisha i Rubavu. Nawe ufite televiziyo mu rugo nyine iri mu rugo iwanyu. Rero mugenzi wanjye nawe twari twayibye. Ngewe nari maze kwinjira mu sisiteme y'ubujura. Ibyo Rwanda rwoheje mu mahanga byiyongereho 13% mu mwaka ushize w'2020. Naho muri Uganda, umugaba mukuru w'ingabo yasabye imbabazi ku bw'abasirikare baherutse gukubita abanyamakuru nk'iza kabwana, avuga ko bazabishyurira amafaranga y'ibitaro akenewe yose kugira ngo bavurwe. Amakuru arambuye ni mu kanya, ntuge kure. Ngiye waguteguriye kandi ngiye kugeza aya makuru nitwa Abraham Uwimana. Ikaze mu makuru arambuye tujye guhera mu mujyi wa Kigali, aho polisi y'igihugu kuri wa 18 Gashyantare 2021 yaretse itangazamakuru abagabo barindwi bakekwaho kwibiba no kugurisha ibikoresho by'ikoranabuhanga byiganjemo televiziyo za flat screen. Ibikoresho byibwaga mu mujyi wa Kigali maze bikajyanwa kugurishwa mu karere ka Rubavu, ari naho byafatiwe. Umwe mu bafashwe yemereye itangazamakuru ko yatawe muri yombi ubwo yari ashyiriye televiziyo umucuruzi yari asanzwe azigurishaho ndetse yanamugurishaho n'ibindi bikoresho bitandukanye by'ikoranabuhanga yabaga yibye. Icyo gihe ngo yayimuhaye atazi ko yafashwe, nawe ahita atabwa muri yombi n'inzego z'umutekano. Nahamagaye uwo bita ntuzi uyu muhungu bahingana ngo muhe, nawe ufite televiziyo mu rugo nyine iri mu rugo iwanyu. Ndamuhamagara ngo nyimuhe, ntazi ko yafashwe. Rero mugenzi wanjye nawe twari twayibye. Ubwo rero mpamagara abayingana ngira ngo nyine tuyimugurishe. Bayingana azana n'abashinzwe umutekano nyine baba baramfashe. Ubikora mugenzi wanjye twari turi kumwe, niwe wagiye kunyereka aho hantu. Hano ubwo nari impanzi kuganira twari twamenyaniye aho nacururizaga mu nkweto, nawe acuruza imyenda. Ubwo rero nyuma yaho kubera ibibazo twese twagiye tugira by'ingo n'iki akenshi n'ingo, none ubwo ariko we yari abimazemo igihe, naje kuza asanga tuziranye ariko asanzwe abikora. Ubwo rero nanjye ubwo sinzi ukuntu ubukene urabizi ukuntu bufata abantu n'abana n'iki n'urugo, iyo ufite urugo ukuntu bigenda. Tuza kuganira ko yarabimenyereye uburyo bubi twabasha gushakamo amafaranga. Abasha hari ahantu ubwo yari yaragiyeho bwa mbere araza ntiyajyayo. Ubwa kabiri arambwira ati hari ahantu nze gafurate twajya kukazana bakaduha amafaranga. Wari ibibazo nari mfite byo kwishyura inzu n'ibibazo by'abana batatu nari mfite, ngo nta wundi mugambi nafashe. Aragiye kubera yagiyeho bwa mbere, tugirayo bwa kabiri kuko yari ahazi bisesuye, mba ngiyeyo. Aragenda afata igiti, ntabwo yaciye giriyaje, arayikweza ntiyacika, ajyamo arayimpereza. Kuyimpereza ariko ubwo nyine ubwo bayifatiye iwanjye mu rugo, n'inge twari twarayijyanye ndayibika. Mu kuyibika barayifata, bamaze kuyifata nasabye imbabazi uko bishobotse kose, kuko byarangwiriwe. Nasabye imbabazi ndatakamba ku buryo nageze n'aho nereka saba imbabazi nerekana aho yavuye, biba ngombwa yuko twayisubiza nyiracyo. Uwaguraga ibyo bikoresho byiganjemo za televiziyo zabaga zibwe akabicururiza mu iduka rye, yavuze ko yatangiye kubigura atazi ko ari ibijura, no nyuma aho abimenyeye akaza kuburuka byigobotoramo. Nahaje mu rwego rw'uko nshinjwa kugura ibijurano. Ibijurano nabiguze na ba bajura bitwa ba nyirifurere, mbigura n'abitwa ba kazungu n'uwitwa muhire. Nawe ni icyaha naguyemo, ariko ndagisabira imbabazi. Akenshi babitangira utazi ko ugura ibijurano, ariko iyo ugerageje bamenya ko ari ibijurano, umutima urakurya ukumva nawe ibyo bintu ubivuyemo. Bantanzeho amakuru, inzego z'umutekano mpura nazo zinzana aha ngaha. Icya mbere ni uko buri muntu yayoboka inzira y'isoko akareka kugura ibintu byibwe, kuko ababyibwe baba bababaye.
Umuturage wo mu mujyi wa Kigali uri mu bibwe bimwe muri ibyo bikoresho polisi yerekanye yavuze ko bamwibye ubugira kabiri ku nshuro ya kabiri ngo bamwibye televiziyo bayicishije mu idirishya. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yavuze ko bari bamaze hafi ibyumweru bibiri baza amakuru y'uko hari itsinda rikora ibikorwa by'ubujura ndetse barikurikirana. Yagiriye inama abantu yo kurekera aho gushakira indonke mu byo batakoreye ahubwo bagakura amaboko mu mufuka bagakora. Icya mbere ni uko tumaze ibyumweru bibiri dufite amakuru y'uko hari agatsiko k'abajura ndetse nabo bagurisha ibyo bibye. Mwivugane nabo rero mwumvise ko harimo abajura ndetse harimo n'abagura ibyo bibye. Ibyo byose ni ibyaha. Kwiba ni icyaha gihanirwa n'amategeko. Kugura ibintu byibwe nabyo uko amategeko abiteganya ntabwo byemewe. Bafatiwe rero mu gihugu. Karagati ko kagenda kakibintu hano kakabijyana za Rubavu ndetse hari n'ababigura nk'uko rero mwabonye ibyo bibyo byose twabigaragaje. Icya mbere tuvuga nuko abantu nibareka ubujura. Twerekanye kenshi abajura ko iyo wibye bikamenyekana cyangwa umuntu yibwe agatanga amakuru y'uko polisi bikurikirana abajura ikabafata. Icya kabiri nuko twerekanye nyine n'ibintu bibye. Turasaba abaturarwanda rero baribone izi televiziyo mu makuru hirya no hino nka mu banyamakuru aho muri bugerageza kubikwirakwiza yuko baza bakareba niba ibyibwa ari ibyabo izi televiziyo. Ariko noneho n'abantu ntibakora akandi kazi kuko kwiba nta cyiza kirimo. Ariko n'abajya kugura ibintu hirya no hino twababwiye ibintu bavuga by'imari ishyushye. Imari ishyushye irotsa ahubwo wa mugani wawe nk'uko wabivuga bajya birinda kuyigura. Bagura ibintu bifite fakitire. Bamenya ibintu byavuye kubera yuko ntabwo ubizi. Uragura ikintu ejo polisi yakurikiye igasanga ari we bakiguze mu by'ukuri bigaragara neza yuko nta na fakture cyangwa se nta naho cyanaturutse bikaba byakuviramo ikibazo nk'uko abari bibazwe n'urwego rw'amategeko. Amakuru yacu reka tuyasoreze muri Uganda aho umugaba mukuru w'ingabo z'icyo gihugu General David Muhozi yavuze ko kuba hari abasirikare baherutse gukubita abanyamakuru bitumvikana yabasabye imbabazi ndetse avuga ko igisirikare kizishyura abakubiswe amafaranga y'ibitaro yo kwivuza. Ku wa 17 Gashyantare ubwo Robert Yaguranyi uherutse gutsindwa amatora y'umukuru w'igihugu yagezaga ikirego cy'uko muri Uganda akomeje kugaragara ibikorwa byo guhonyora uburenganzira bwa muntu ku ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe kurengera uburenganzira bwa muntu igisirikare cy'icyo gihugu cyagaragaye gikubita abaturage. Muri ibi bikorwa byakozwe n'umutwe ushinzwe imyitwarire mu gisirikare military police hakomerekeyemo abanyamakuru bagera kuri 6. Mu kiganiro umugaba mukuru w'ingabo za Uganda yagiranye n'abanyamakuru yavuze ko ibyabaye binyuranyije n'amategeko ndetse ko babikoze bazabiryozwa kandi bikamenyeshwa abaturage. Yijeje abakubiswe ko igisirikare kizabicirira amafaranga yose y'ibitaro bazakoresha bivuza. Uko gukubita abanyamakuru bikozwe n'igisirikare cya Uganda byamaganywe n'umuryango w'abibumbye uvuga ko ababikoze bakwiye gukurikiranwa byihuse. Ibi bikorwa kandi byamagarwe n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi wasabye guverinoma ya Uganda kubuza abasirikare n'abapolisi gusagarira abaturage n'impirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu babahohotera. Ngayo amakuru twari twaguteguriye muri aka kanya ni amakuru abavugwa mu Rwanda, mu karere, muri Afurika muri rusange ndetse no ku isi yose akugeraho binyuze kuri isheni ya Isi mu Ncamake. Niba utarakora subscribe nakugira inama yo gusiga ubikoze kugira ngo n'amakuru yacu ataha ajyeta kugeraho mu ba mbere nta gutinda. Murakoze cyane, mukomeze kugubwa neza munogerwa n'ibyo muri gukora. Ngeritwa Abraham Uwimana naho ubutaha.